Reka mbasuze mwebwe mukunda neza Media TV, twizere ko mwamaze gukora subscribe, amakuru akajya bagiraho 5 kuri 5 mu buryo bworoshye bwihuse. Hari amakuru tugezeho kano kanya, ni operation ikomeye cyane ya FARDC kurasa ku kibuga cy'indege cya Goma ndetse na Kavumu muri Kivu y'Amajyaruguru nyine, ndetse na Kivu y'Amajyepfo birumvikana kuko Kavumu yo iri muri Karehe. Bimeze bite, byagenze biti, byo byaje bite? Ayo makuru ndaje nyaguhe mubwire nuko bimeze, hanyuma tugaruka ku makuru yandi ari kuvugwa ku mirwano n'ubundi mu bice bigiye bitandukanye hariya hepfo za Gakenke na Mikenke muri Kivu y'Amajyepfo. Ntabwo byoroshye, drone ziravuza ubu hagati ya M23 n'igisirikare cya leta Kongo FARDC. Ayo makuru nayo ndaje nyakuhe uko ibintu byifashe, nze kukubwira ibiri kuvugwa muri Masisi. Wazalendo FDLR bakamejeje, abaturage bamerewe nabi cyane, bari kugabwaho ibitero bikomeye cyane. Ni ibitero biri kuza bigambiriye kwiba ariko bikanahitana abaturage batandukanye, harimo n'abayobozi bashyizweho na M23 muri teritwari ya Masisi. Ayo makuru reka nze nyaguhe uko yakabaye cyangwa se idonido, ubundi turebe uko ibintu byifashe. Hari rero umunyamabanga mukuru w'umushya w'umuryango wa Afrika y'Uburasirazuba EAC, Ambassadeur Stéphane Mbundi, yatangaje ko rwose abo muri EAC cyangwa se ibihugu binyamuryango bya EAC by'ibyambuzi cyangwa se bidashaka kwishyura imisanzu uko bikwiye, ngo kabyo kaba kagiye gushoboka. We gusa ntuze kujya kure, nitwa Isaac Neza. Kora subscribe kandi like kandi share, ubundi twinjire muri aya makuru. Rwose nicyo kintu nakubwira. Reka duhere muri operation ikomeye cyane FARDC yari yateguye. Nukuvuga ngo ni operation yari yateguye mu buryo bukomeye cyane kugira ngo irase ishwanyaguze ibibuga by'indege bya Goma na Kavumu, kuko murabizi ko mu bice M23 yafashe burya hagiye harimo n'ibibuga by'indege bitandukanye. Ibikomeye rero mu byo M23 yafashe wavuga ko ari Goma. Goma ni ikibuga cy'indege mpuzamahanga nyine, ndetse nyuma yuko ifashe umujyi wa Goma yamanukaga icuncu mu kimanuka za Karehe muri teritwari ya Karehe nyine yegeranye no muri ibi bice bya Masisi na Goma, nibwo yagiye ifata ibice nyine aho ngaho za Minova, iza no kumanuka ifata aho bita Kavumu, ihafata ikibuga cy'indege. Ibyo bibuga by'indege rero byakomeje kugenda bizgwaza mu mutwe ubutegetsi bwa Kisekedi, kuko leta ya Kinshasa bakomeje kuvuga ko M23 kuba ifite ibibuga by'indege bibiri ngari ibintu bihangayikishije cyane, ngo cyane ko ubutabazi bw'ibanze butagera ku baturage, by'umwihariko abagirwaho ingaruka n'intambara. Ndetse iyo politiki cyangwa se iyo kintu inakijyana mu byifuzo mu biganiro byaberaga mu Busuwisi muri iyi minsi, aho rwose bahagurutse bakavuga bati birakenewe ko bino bibuga by'indege bifungurwa kugira ngo ubutabazi be bwagera kuba bukeneye bagirwaho ingaruka n'intambara ihanganisha M23 ndetse na leta n'igisirikare cya leta, ndetse n'abandi bagirwaho ingaruka n'imitwe itwara gisirikare ikorera mu burasirazuba bwa Kongo. Ariko M23 igakomeza kugenda igira amakenga ivuga iti iki kibuga cy'indege cya Goma mu gihe cyose twakirekura ntabwo twaba twizeye neza umutekano, cyane ko leta ya Kinshasa abo ngabo bivuga bazajya baza gutanga n'ubufasha. N'ubundi M23 iracyabakemanga, yaba MONUSCO yaba za HCR cyangwa se indi miryango itandukanye ishamikiye kuri ONU, bose M23 ivuga ko rwose ari mu bufatanye n'imikoranire ya hafi na leta ya Kinshasa, by'umwihariko nyine na Perezida Kisekedi. Hakaba harimo n'ibihugu bitandukanye kandi nabyo ubona yuko biba bishaka gukorana na leta ya Kongo, ku buryo ikibuga cy'indege cya Goma gifunguwe na Kavumu byaba ari inzira nziza yo kujya baza bavuga nyine ngo ni ku kibuga cy'indege cya Goma, ku kibuga cy'indege bagomba kuhagera, bagomba kuhaparika indege n'ibindi bitandukanye, bityo kwinjira M23 no kuba bayikorera ubugambanyi ngo bikaba byakoroha. Ibi rero M23 akomeje kugenda bigiraho amakenga, nabwo uburyo yatangajemo ko kuba ikibuga cy'indege cya Goma cyangwa se na Kavumu wifunze bitavuze ko ubutabazi kuba bukeneye butabageraho. M23 kavuga ko igihe cyose MONUSCO imaze muri Kongo ko nta M23 wigeze ayihutaza mu bice bya za Rucuru, za Masisi, za Goma n'ubundi za Bukavu n'ahandi hatandukanye MONUSCO ibarizwa. M23 avuga ko nta na rimwe MONUSCO yigeze itangaza ko yabangamiwe n'abarwanyi ba M23, rero ko n'ubundi n'ubutabazi cyangwa se ubufasha kuba bwabageraho ibyo ngibyo bitaba ari igitangaza. Aha rero rwose iyo operation yari yateguwe na FARDC ngo ari operation yo kurasa ahantu mu buryo bukomeye cyane, kandi noneho bakaharasira icyarimwe mu buryo busa naho butunguranye Kavumu ndetse na Goma. Mu ntego rero ngo iri imbere cyangwa se intego nyamukuru yo gukora ibi ngibi ntago ari uburyo bwo kuvuga ngo wenda bajye gufata icyo kibuga cy'indege bakibohoze, kuko n'ubundi biragoye cyane ukurikije imbaraga M23 akoresheje ifata bino bibuga, ndetse naho uyu munsi iherereye naho igisirikare cya leta kiri, n'ubundi byagorana cyane ko babona amaramforo cyangwa se ingabo zihagije cyane zo kuba bakisubiza vuba na bwangu ikibuga cy'indege cya Goma, kuko kukisubiza byabivuze yuko babanje kwisubiza umujyi wa Goma. Kwisubiza Kavumu
byaba bivuze ko babanje kwisubiza ibice bitandukanye ndetse wenda na teritwari ya Karehe yose uko yakabaye, kandi ibyo ni urugamba rukomeye cyane. Aha rero bari baje mu buryo bwo kugira ngo bahubanganye ibintu kuri ibyo bibuga by'indege, noneho baze ngo gutangaza yuko ibyakozwe na M23 ngo mu rwego rwo kugira ngo yivumbagatanye kubera ko ngo idashaka yuko bino bibuga by'indege bifungurwa cyangwa se byongera gukoreshwa nk'uko byahoze bikoreshwa. Ariko kandi ibi twavuga ko bitagezweho kuko mu mujyi wa Goma M23 amakuru agaragaza ko izi ndege za ebyiri za drone ebyiri zo mu bwoko bwa kamikaze yaje kuzihanura zishyira ku butaka, ndetse hakaba n'amakuru yo kugaragaza ko zitabashije gusubizwayo cyangwa se zitasubiye mu gisirikare cya leta, ahubwo zaba zibitse ziri mu bubiko bwa M23. Icyambere cyo yabanje kuziyobya irangije izishyira ku butaka, ariko nanone indege ya drone yarashe ahitwa Ikavumuyo. Amakuru agaragaza ko yageze ku ntego, niko twavuga ko ngo yaharashe, ndetse M23 rwose igerageza kujya guhangana cyangwa se kwitabara, ariko kandi bisa naho byamaze hari ibikorwa byamaze kwangirika hariya Ikavumu ku kigo cy'indege. Ni amakuru ari kugenda tugeraho avuga ko ibintu byongeye kuba bibi cyane kuko leta ya Kinshasa iri gukina politiki yo kugira ngo M23 ibe yashyirwaho ibyasha bituma ibasha kugira ibice runaka irekura, cyangwa se amahanga avuga ati mwebwe wa mutwe wa M23 murabona ko muri guteza akaduruvayo ndetse na Rwaserera mwe murekuye cyangwa se muhagaze kurwana, bashyirwaho igitutu nk'uko byagenze 2013 barikura umujyi wa Goma. Birasa naho rero M23 nayo ku rwego rwa politiki cyangwa se diplomasi imaze kugira ibyo yisumburaho, ku buryo ubona ko kwinyeganyeza nabyo bisa naho bigorana nubwo bikomeje kutoroha na gatoya. Reka rero twikomereze nyuma yo kugaruka kuri ibyo ngibyo by'uko M23 hanuye izo drone, twimanukire tujye n'ubundi ahitwa muri Kivu y'Amajyepfo. N'ubusanzwe na ahantu bita Gakenke Mikenke cyangwa se Gakenke na Mikenge, hariya nyine abanyamurenge bivugwa ukwabo, ariko ubundi nyine abavuga ikinyarwanda usanga bavuga Gakenke ndetse na Mikenke. Aho rero muri utwo duce hakomeje kumvikana isibaniro, kuko mu bice FARDC iri gushakisha hasi hejuru kubiturutse Kurundi iri gushakisha ahantu bita Mikenke, ngo kandi ibi byayihinzira byo kwerekeza Iminembwe. Rero bigatuma igaba ibitero bya hato na hato, kuko mwumvaga ko M23 cyangwa se AFC M23 yasohoye itangazo yamagana ibitero biri kugabwa muri utu duce, ko yagerageje kubisubiza inyuma, ariko kandi ko bikomeje kubangamira abaturage b'abasivile b'inzirakarengane b'abanyamurenge, bityo ko ikwiye kubihagarika cyangwa se n'amahanga akaba yagira icyo akora, kuko ikomeje gukorerwa abanyamurenge ari ibikorwa by'icarubozo. Aha rero M23 amakuru agaragaza ko yarabashije kubasubiza inyuma mu gitero cyabanje, ariko kugeza ubu ndetse n'amakuru avuga ko ibitero byakurikiyeho byakoreshejwemo drone za kamikaze nk'uko amakuru abigaragaza. M23 na FARDC ndetse nyine nayo ya coalition yose kwakabaye, kuko ntabwo bari gusigana no muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse haniyongeremo P5. Nuvuga ngo P5 yiyongere kuri FDLR, yiyongera kuri FARDC, yiyongera kuri FDNB gisirikare cy'u Burundi, ndetse n'abandi bafatanya ibikorwa batandukanye. Hakaba harimo nabo bitaba Colonel Nyamasara muri mu banyamurenge barwanya bene wabo. Abo rero nibo bagabye igitero karundura noneho ku butaka no mu kirere, ariko kugeza mu masaha yashize amakuru yavugaga ko rwabuze gica hagati ya M23 ndetse na coalition ya FARDC musange kugira ngo haboneke usuni kundi byabaye ingorabahizi. Rero rwose nabwira ko ibintu bikomeje kugenda bikomera cyane, ariko kandi abaturage b'abanyamurenge bakaba bakomeje kugenda babigwamo ku bwinshi. Ahitwa Imuheto ntabwo byoroshye naho, ariko Imuheto cyangwa se muri Masisi muri rusange ibiri kuhabera ntabwo ari imirwano wavuga ngo ikomeye nyine ihanganisha M23 ndetse na coalition ya FARDC, ariko ni ibikorwa bikomeye cyane kubangamira abaturage bo mu bice bitandukanye bya za Masisi, cyane cyane bigakawurwa mu masaha y'ijoro. Aba FDLR Wazarendo baritwikira ijoro bakica abaturage, bakangiza imyaka ndetse bakarya n'amatungo yabo, ibindi bagatwara ku masoko. Ibi rero bari kubikora mu ijoro nibwo bari kugenda bagashyiramo impuzankano zabo n'izabazana na FARDC, bakajya kwirara mu baturage bagatangira kugenda babarasagura, ariko bica n'abaturage batandukanye. Ariko noneho buhaje n'ikintu muri iyi minsi gikomeye cyane, kuko bari kugenda bibasira n'abayobozi bashyizweho na M23 cyangwa se bari mu buyobozi bwa AFC M23, kuko nko minsi ishize nkuko nabikubwiraga hishwe umuyobozi muri centre ya Muheto. Uyu nguyu akaba nyine yarashyizweho na M23, hicwa rwose umugore ufite umugabo ukora muri M23 na musaza we, abo nabo barishwe ahitwa Miyanja.
urumva rero ntabwo byoroshye na gatoya. Ubu rero hongeye kumvikana ubundi bwicanyi ahitwa Rusheberi ya kabiri. Aha muri Rusheberi ya kabiri ni hafi ya Buguri, naho hari ubwicanyi bukomeye cyane kuko amakuru agaragaza ko rwose hongeye kumvikana ubwicanyi aho abagabo 4 bishwe. Ni amakuru rwose atugeraho y'indani cyangwa se ya nyayo agaragaza ko abo bagabo 4, 3 muri bo ni abakozi b'Imana cyangwa se nyine ni abavugabutumwa, ni abapasiteri basengera mu itorero rya Sepake hariya muri Masisi, hariya nyine aho ngaho hafi ya za Buguri, niho bari bavuye mu materaniro cyangwa se bavuye gusenga. Bya bindi nyine muri Repubulika Demokarasi ya Kongo usanga kenshi bajya mu bintu twakita ngo ubutayu gusenga, bakajya ahantu runaka hiherereye mu masaha cyane cyane y'umugoroba. Abo rero bavuyeho ntibyabahira, mu nzira bari kumwe n'umumotari. Umumotari ntibona neza niba yarabatwaye, uyu rero nawe akaba yishwe n'abo bazarendo ndetse na za FDLR muri iryo joro ryakeye ku munsi w'ejo. Rero abaturage bahangaha za Buguri ndetse n'aha za Rusheberi ya kabiri bari gutabaza bavuga ko ibikomeje gukorwa na FDLR na bazarendo ari ibibazo bikomeye cyane, kandi ko rwose ntacyo leta ya Kinshasa iri kubikoraho, bityo ko rero nabo ngo bagomba kuzajya bitabara bakoresheje uburyo butandukanye, baba kwitabara bakoresha amabuye n'ibindi, kuko rwose ubwishingi bukomeje kubakorerwa ntabwo bworoshye na gatoya. Ahangaha za bazarendo na za FDLR ziri kwicwa n'inzara, zarangiza zikirara mu baturage zigatangira kugenda zibica mu buryo bukomeye cyane, ku buryo rwose ubona ko ibiri kubera hariya mu burasirazuba bwa Kongo ari ibintu utabasha kubaramo inkuru. Andi makuru agaragaza ko umunyamabanga mukuru mushya w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC, Ambasaderi Stephanie Mbundi, uyu mugabo yatangiye inshingano ku itariki 25 Mata 2025, ahigira gushyira mu imbaraga mu kwishyuza ibihugu bidatangira imisanzu ku gihe. Nyuma y'uko nyine agiye mu nshingano, ati rwose hari ibihugu bidatangira umusanzu ku gihe muri EAC. Ibikorwa byinshi by'uyu muryango mu myaka myinshi y'ingengo y'imari byagiye bidindira kubera imisanzu idatangwa na bamwe mu bihugu na bimwe mu bihugu bigize uyu muryango, cyangwa se bikayitanga bikerewe, bakayitanga cyangwa se bakayitanga igihe cyaragiye. Rero ibikorwa byinshi by'uyu muryango EAC rero ikagaragaza ko mu bihugu 8 bigize EAC, 4 muri byo ari byo byatanze umusanzu wose bisabwa kugeza mu mwaka 2025 na 2026. Rero Repubulika Demokarasi ya Kongo ifite ikirarane cya miliyoni 27 z'amadolari. Urumva ukurikira rero Kongo mu kwambura akaba ari Uburundi, nabwo bufite miliyoni 22 zirenga z'amadolari ya Amerika. Hakurikiraho Sudani y'Epfo nayo ifite miliyoni 21 n'amadolari arengaho ya Amerika. Naho Somalia yo ifite miliyoni 10. Abo bose bakaba ari bo bagiye bagaragara mu kutishyura neza cyangwa se mu kwambura EAC, bigatuma rero imishinga yayo idindira. Tariki 7 Werurwe 2026 abakuru b'ibihugu byo muri EAC banzuye ko bitandukanye nuko byahoze ibihugu bizajya bitanga imisanzu itandukanye bijyanye nuko ubukungu bwabyo buhagaze. Bumvikanye ko umusanzu ungana na 50%, ungana na 50% by'ingengo y'imari ya EAC uzajya utangwa mu buryo bungana 50%, bisigaye bitangwe hashingiwe ku musaruro mbumbe. Nukuvuga ngo bivuze ko igihugu gikize kurusha ibindi nicyo kizajya gitanga umusanzu mwinshi. Aha Ambasaderi Mbundi yagaragaje ko imisanzu itanzwe ku gihe cyagenwe ari gituma ibikorwa byose bya EAC bigenda neza, bityo ko azakora ibishoboka byose mu bubasha bwafite kugira ngo iboneke, akishyuza n'abangaba nyine bagaragarwaho kutishyura. Ati rwose cyambere nshyize imbere no gukora ibishoboka kugira ngo ibihugu binyamuryango byubahirize ibyo bisabwa mu rwego rw'imari bitanga imisanzu yabyo ku gihe. Uyu rero Mbundi yagaragaje ko ubucuruzi bukwiye gutera imbere hagati y'ibihugu byo muri EAC, bityo ko kugira ngo bishoboke azajya akora uko ashoboye kugira ngo inzitizi zigaragaramo zirimo amafaranga menshi yishyuzwe kuri za gasutamo ziveho, yishyuzwa kuri za gasutamo abe yavaho. Agatangaza ko ibikorwa remezo byubakwa muri EAC bikwiye kwiyongera, ariko ko hakubakwa ibidashobora kwangirika bitewe n'imihindagurikire y'ibihe, kandi ibyo bikajyana n'ubushobozi EAC yabifite nta handi buturutse. Rero ari rwose mu banyamuryango batandukanye. Ikindi rero nakubwira nuko rwose abajihadiste bo mu mutwe w'iterabwoba wa Kisilamu wa Jinim ukorera n'umutwe wa Al-Qaeda bavuze ko aribo bari inyuma y'ibitero
byagabwe ku bufatanye n'umutwe w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Batuareg ba Front de Libération de la Zawad ku birindiro bitandukanye by'ingabo za leta. Minisitiri w'intebe rero Sadio Kamara akaba yiciwe mu gitero cy'ikamyo yaritezwemo ibisasu yagonze inzu ye kuri wa 3 Mata. Ahangaha rero muri bazamuti ni hehe? Ni muri Mali. Ni umuyobozi w'ingabo ziyoboye Mali zahiritse ubutegetsi Assimi Goïta yavanywe mu rugo rwe ikati inyuma y'igitero cyagabwe. Kuva icyo gihe rero ntacyo aratangaza. Ibitero kandi byibasiye inkengero za Bamako, umurwa mukuru wa Mali, n'imijyi myinshi ikomeye yo muri iki gihugu cyo muri Sahel, harimo Kidal na Gao mu majyaruguru ndetse na Savel, Mpoti na Kati hafi ya Bamako. Nyuma y'ijoro rero ry'imirwano hirya no hino, imirwano ikomeye yongeye kubura muri iki cyumweru itariki ya 26 Mata Kidali hirya no hino Kati nk'uko abaturage babitangaza. Urumva ariko bitoroshye na gato ya hariya muri Mali. Hanyuma mu gihe minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Iran akaba yitwa Abbas Araghchi yagiye muri Pakistan muri gahunda zijyanye no kuganira kugahagarika intambara. Donald Trump yavuze ko Iran igomba guhamagara ubwayo abe Washington cyangwa se abo muri Amerika ikagaragaza ko ishaka ko habaho ibyo biganiro, ikabisaba ati ntabwo ari twebwe tuzabinginga. Ibyo rero Trump yabitangaje mu gihe yanze kohereza intumwa za Amerika mu biganiro byagombaga kubera muri Pakistan. Nyamara minisitiri Abbas Araghchi we yari yerekejeyo. Trump rero mu kiganiro yagiranye na Fox News yatangaje ko niba koko Iran ishaka ibiganiro ishobora guhamagara Amerika atariyo ibinginze. Ati bazi neza ibigomba kujya mu masezerano, biroroshye, ntabwo bashobora gutunga intwaro za nucleaire, bitari ibyo nta mpamvu yo guhura nabo, niba bishaka bazaduhamagare. Urumva rero ko Iran rero kandi yakomeje kugaragaza ko gutunganya uranium ari uburenganzira bwayo kandi ko idakeneye kuyikoresha mu bikorwa bigamije gukora intwaro za nucleaire. Ariko Amerika nayo yakubise urutoki kurundi iti ibi ngibi bigomba guhagarara kandi mu myaka myinshi cyane, bitaba ibyo ikatswaho umuriro cyangwa se tukajya mu biganiro karebwa igikorwa. Reka mbashimire cyane mwebwe mukunda kandi mukurikira makuru n'ibiganiro tubagezaho, mukomeze kugira ibihe byiza. Ariko ikindi nabibutsa no gukora subscribe. Niba rwose utarakanda subscribe no gukoraho kugira ngo niba ukanzeho ujye ubona amakuru yacu cyangwa se notification mu ba mbere iyo tuyakugejejeho. Ikindi ube wakanda like, ukandire share cyangwa se nyine usangiza abandi amakuru tukugezaho, ubundi uduhe comment.